Abakobwa dusaba amafaranga umuhungu tudakunda. Gasubiremo ako kantu. Abakobwa dusaba amafaranga umuhungu tudakunda, ntibazakubeshye. Umuntu ukunda, aho kugira ngo umusabe wamuha. Icyo cyo igitsina gabo mugomba kukimenya. Oya. Njyewe igihe namaranye na Aga tutari abana, nanigeze mwaka amafaranga. Abakobwa musaba amafaranga? Abantu, umuntu udakunda niwe waka amafaranga, yanayakwima mugashwana. Mugashwana ukarakara. Umuntu ukunda ntushobora kubasha kumwaka amafaranga? Ntago umuntu ukunda bya nyabyo, ntago kumwaka amafaranga bigukundira, ni ukuri. Biragora. Ese mama. Ngese ma nimba ufite umukobwa ukwaka amafaranga, menya ko atagukunda. Umukobwa ashobora, reka nkubwire, ashobora kugera muri case ubona nawe muri kumwe, ukabona ko ugomba kuyamuha. Yarayanyatse, icyo koza ngira ibyago telefone itizima. Wowe ujye ubabwira ko umubare w'ibanga wifunze. Yayikubise hasi, ntabwo yari njye. Ibyo byo rwose, amana abahungu mukwiye kubimenya, kuko umukobwa ugukunda bya nyabyo ntabwo azakuzengereza ngo mpa amafaranga munabishwanire, hoya.